Etincelles nabo nyewe onfire nubwo nayo numuntu yavuga ko itarare ngaka karongo. Urera ko nyamara umusaza mugenzi wanjye uzuko umuntu ngwe Bekeni. Bekeni uzuko ari ku mwanya wa 13. Yamaze kuva mu yazamutse yaragiye. Afite amanota angahe? 18. Ntabwo arajye kure rero kazungu. Ikipe ya nyuma rero ishangaye. Itwari ifite 17. Ikipe ya nyuma sayirusha imurushanga. Ayirushanga. Ni make cyane kazu. Kubitwa ino match ikubiturebe ko adasegera mu defense y'abakinnyi. Ari ya 17 iraba yakwegereye. Eh, abasigaye no matter. Ntabwo aragera kure. Arasaba gutsinda. Aracyafite urubanza nabanza atsinde Espoir. Wenda yinaga nk'umwicu. 10 nago rero ntizijyana. Cyo ndakemera. 10 nago rira ubwo baraza gucaguramo uri buze gutana 3 yo kuri wa gatandatu. Banifitanye match. Zizihura kuri wa gatandatu. Hehe. Igicumbi. Komite nshya haji kukura 3 kuri komite nshya ko bizagorana. Ni umuriro. Match ya camarade byo ni umuriro. Ubwo bivuze ngo kuri ekipe ya Espoir twavugagaho iyo match kwenye gukina na Etincelles. Imagine te amatsi. Bakibeke bagatakaza kuri Etincelles beke na kabatsinda. Desire. Espoir irabitangiye kugenda ikamba kamba. Nitanga Desire. Nitanga Desire na komite yawe. Bare uburyo ba Murabona 3 cyangwa? Haji uremera kubu wanyuma ko natsindwa. Araba abayu wanyuma. Kamarada agira 17. Reba uyu muba ibitego bari kurya kuri YouTube channel. Reba uyu muba ibitego barimo kurya kuri YouTube channel wa Kiyovu Sport. Wabonye ibitego bitandatu? Batsinzwe na Liverpool. Reba ba bienvenue bite mipira bahindura imbere za mu babedi ba Kiyovu kuri YouTube channel. Sogonya Amisi. Gishi ahanganye na kamarada. Ivumbi zatumuka. Ni ntare ebyiri zizahurira. Ni match zari. Ni mube ebyiri zizakubitana mu kirere. Ubwabo n'abatoza ubwabo bafitanye match. Ari mbaka nyinshi cyane. Hanze no mu kibuga indani. Kirere vumbi rizaka. Amarade yazindukiye ikigani niho yaraje gufata agakapu ka nyuma rizatumuka. Yazindukiye ikigani rwose. Kamarade urasabwa ko Gicumbi itazamanuka. Agomba guca impaka. Kandi uko Gicumbi hamenyereye ndamwizeye ko Gicumbi itazamanuka. Cyane. Inababwiye jini amahitamo mbahitiramo amakipe. Ni kamarade gutoza Gicumbi. Ruremesha gatora za Etoile de l'Est. Ntabwo nashaka kuremesha asubira Gicumbi. Ariko ari akantu kamarade amaze gukora mutari muzi. Uzi ko buriya amakipe yose yagiyemo ari umutoza wungirije. Birangira yisigaranye. Ubu ni umwihariko we. Aho yabaye hose. Nk'umutoza wungirije. Agomba kwiyeranja. Ntibishaka ko bivuze ko avangira uwo yungirije. Mano urabyumva nawe. Busoro uri gubariza kuri kamarade. Gicumbi itamushaka nk'umutoza mukuru. Uri gubariza kuri kamarade. Eri Gicumbi ari kumwe na wa murundi. Birabakoraho yarambwiye ati. Kamarade kungiriza ntibishoboka. Twara mu ngora gura. Birangira akubirindura. Twakoze byose biranga. Arakubirindura. Gicumbi mushatse nk'umutoza mukuru. Urumva nta. Wagateganyo ashoje araza aje kungiriza. Wowe birangira kubiranduye. Akubirandura kayisigara. Weze niyo biranduye Olivier Karekezi arayisigarana Kiyovu Sport atandika Rayon Sport 3-2 hano ku mahoro. Induru ziravuga. Kamarade. Niyo mpamvu na Ruremesha. Bamwinyize bati ngoma wungizwe na kamarade arakara baravuga turamenye. Niyo kosa president wa Rayon Sport yakoraga. Umutoza wese ashatse akamufurusa ko ngazungizwe na kamarade. Ese nubise ko netsenda iregeje cyo bamubwiraga. Ngo ni ngombwa gomba kungizwa na kamarade. Cyane. Ni n'amakosa akomeye wowe kubura umuyobozi w'ikipe uvuga ngo ni ngombwa ngo umutoza wungirije ngo niwe uzagumaho. Mwari muzi ko amakosa mu Rwanda tuyakora? Eh, abaho cyane. Urashaka umutoza niba se ashoboye wamugumanye wowe akaguha umusaruro. Urashaka umutoza ukomeye ariko unamutegeka ko agomba kungirizwa na kanaka. Cyane. Gusa kuri kamarade icyo namuvugaho uyu mutoza nawe aze kwitekerezaho ntabwo lisansi se izakwemerera na rimwe kuba watoza sezo yose cyangwa se igice runaka cya shampiyona. Kamarade biragusaba ko uca bugufi ukiga kuko you never know ntabwo umuntu abizi niba ejo munini bazana amahugurwa yo gukora iyo lisansi a nuyibona uzagera ku musaruro ijana ku ijana wifuza kubera ko cyane ko kamarade bigaragara ko ahantu yagiye atoza nta hantu afite amanota aremereye nta kintu afite kidasanzwe mukude nubwo rimwe na rimwe kamarade byo tujya tubigana nkamubwira nti biragaragara ko nawe guca bugufi bishobora kuba bigoranye ku buryo nawe ntiyemera kungiriza icyo cyo ndakize ni kimwe na bagatera ariko uyu munsi kamarade aramutse ahawe lisansi a ari siriko yahabwa ikipe akayibyimba kazungu ari siri ko ibyo bintu bishoboka birashoboka ko uyu munsi kamarade afite urwitwazo rwo kuba adafite lisansi a yihisha mu kungira niyo uganiye nabo batoza bafite ama lisansi se bose uzabumve nta n'umwe wemera umuntu abatoza bafite lisansi a
bose bakubwira ko babarusha ati ni mapuro barabiza bakubwira ko ni mapuro ariko aba batoza mufite amarisanse se ejo bundi ni mugira gutya bakabaha aya mahugurwa mu gatsindirizo risanze ntabwo kuri mikoro tuzaba tuvuga tuti dore babandi birwaga bacunaguza abandi mukabona na a ntabwo tuzavuga ko mwirwaga mucunaguza abandi namwe biri ku mwabyanga icyo nemera ni kiye kazungu na mukude niba ugifite lisansi wasi na amahirwe ubonye kuba wakwiga mukude iyo kujya munsi y'ibirenge by'abatoza bafite lisansi a bafite icyo bagufasha ukabigiraho ariko kubavangira si cyo gisubizo kwara bagiye kuzishaka Central Africa hakabaho wayikuye Zambia bo bagerageje bakajya mu bihugu byo hafi by'abaturanyi Central Africa ariko bakuye yose wananirwa kubaza ko Tanzania hari amahugurwa yo gushaka lisansi bari yameneye sakazo bari yameneye ko ari cyo kibazo nyine bategereje za hano kwa idimo niba Uganda barimo gukora cyangwa Burundi barimo gukora amahugurwa ko batakubuza iyo wasabye uvuye hanze gusa bamenye ko naho uzongera gukora indi kizame hari abazifite bakoreye ibizame hano ibyo barabifashe barabikansoringa byose babicishamo umurongo kavuye kujya wikorera wowe ubwawe ubwo niyo mpamvu mvuga ni aba batoza b'abanyarwanda bungiriza byaba byiza uciye bugufu ukigira ku mutoza mukuru hari ibyo azagusigira ejo n'ejo bundi ni wowe uzaba ugezweho iyi nkoni dutera aba batoza bakuru bafite amari santa tuvuga ko barangiye rimwe na rimwe mwebwe tukabasiga tukavuga ko mushobora kuba mwabigeraho wibuke ngo ejo n'ejo bundi ni wicara ku ntego ufite iyo lisanse inkoni ni wowe izaba yerekeje ko wa mugani umukuru nyine byamwe akebo kagiye wa mugaru uyu munsi notari biramunanira ngo wayihakira sa ese kwa mugani uyu munsi nibayiguha koko nibayiguhurikira sa ari shwa ko polisi uzatwarana ne gikombe wa polisi gikombe ha wayisigarana kwa sigaranye kiyovu icyamahoro nticyakunaniye Mateso ntiyagutsinze finali kana yomahirwa warubonye aragukorera izina rivuga ngo uri umutoza mwiza watwaye igikombe nigire kuri runaka uyu munsi kiyovu habaye ikibazo cyahari ingingo bavuga ati Mateso va yufata ikipe va mu bana uzutoza ikipe ya kiyovu kuko waradutsinze finali y'igikombe cy'amahoro twarayibonye ane nacyo hana na Juvenal yashingiyeho kuvuga ati ushobora kuba umutoza mwiza utegura under 20 ya kiyovu ariko si uyu munsi kuri ibyo tuvuze aba batoza bari sansese ninde uyu munsi twavuga ngo uyu afashe ikipe by'agateganyo agatoza mu gihe gisigaye yatwara igikombe dushaka tumuhe faze retour yose nta bose bakambakamba kamarade bamusabye 18 biramunanira kuyageza agera kuri 16 na n'ubu Etoile de l'Est iracyarimo kurwana no kuvayo ayo bamusabye ayisize ku mpanga ayisize n'ubundi ariko icyo kintu nacyo kuki wa mugani aba batoza badakorera ku mihigo ngurabona ngo ni ntamanuka kari akantu yatwara bashyizemo isukari keza nk'ubu hari abatoza nyine bafite umusaruro nkene kubera ko nta muhigo babashyiriyeho fazare tugusabye amanota 18 18 arakunaniye muri 45 none ubwo uzagusaba igikombe kuko niba gusaba umwanya wa kane muri 45 tugusabye 18 yonyine watsinze imikino yose 15 ni 45 wowe tugusabye 18 na make nta ni cyakabiri kirimo nta ni cyakabiri ariko aba batoza barasinya gusaba gahurutura nta mihigo kuvuga ngo niba nitugeraho udafite ibi urana yereke yarafite imihigo muri Ice Kigali rwose ndabyuka barayimbwiye bamwe ati fazare niba Ice Kigali atari ya kabiri ngira ngo ubu wa mbere birashoboka ko byananirana ati n'ubutoro kabiri uwa kabiri cyangwa se uwa gatatu muri eshatu za mbere niba ntibeshye n'ubu wa kane uzirukanwa fazare fazari hariya bategereje ntiyategereje kwirangira babonye icyerekezo ko babonye ko bitarimo kuvamo muri aba batoza b'abanyarwanda kazi kugira ngo byumve ko abatoza b'abanyarwanda rimwe na rimwe hari ukuntu bikubita ku gatuza bakanavangira n'abandi batoza bakuru ariko nabo ubafasha ukabatereka hariya kazungu bishobora kuba byagorana ko batanga ibyo bibwira ko bashobora kuba batanga baravuga ngo utabusike bwita ubumera mumbwira umutoza umwe w'umunyarwanda usibye Jean Marie Ntagwabira w'umunyarwanda kazungu wagize resulta nziza ikipe yifuza na banyiri ikipe bifuza uwo mutoza ninde w'umunyarwanda kazungu uyu munsi hano mu Rwanda uraza gusanga ni kasa ushobora kuza umwaka umwe ibiri agatungurana akaba kuyemo igikombe cy'amahoro indi sezo yajya hano ugasanga byabaye ibibazo Eric Nshimiyimana akaza akadomadoma akarwana bikanga
indi sezo mashama kaza kabijiga mwribu jesera ngwabe wa gata anu ngugu ngakoze binu bidasanzu ngakoze binu bidasanzu indi sezo mutozo mwenye rwanda gatera kubaya wa gata anu mwribu jesera bila hajiza kubaya mutozo mwenye gatera kaza ngu mutozo mwenye rwanda sezo ya shampiona yimi chino chumininga mwri ya shampiona peti turunwa akababai wa gata tu bugacha akababai wa chumina gata anu changwa chumina gata anu tu wabiyo mchukunu mbabeza watozo mwenye rwanda marine nuza kureba marine nuza kureba raza gusanga na batoza kazungu jambu wakuri kwa samazi na batoza nuza kureba rwa samazi uyu munsi arakubita imikino itatu ejo ahita akubitwa itanu na kubita umwe arahita akubitwa imwe kubera ko marine itamanutse kubera ko marine ngo itamanutse ngo birahagije na batoza b'abanyarwanda maze kumva bameze nk'agati gahagaze perezida we Richard gahagaze mu nyanja niko umuyaga iyuje mu kude kajya iburyo kakajya ibumoso kakajya hariya fata umuntu bita cishi sogonya cishi narivugishijwe Lieutenant Kano Ruteni Kanari umuyobozi wa rwasamanzi ya champion yarangira ya Leo Musaruro we ati nta kibazo kuko ikipe ntabwo yamanutse ariko se kuki wa mugani utsinda match eshatu ugatsindwa eshanu lisanse anindi mutubwira abo batoza bafite lisanse anibande babagize cyambwa umwe kuhundi se ninga juste bisenge imana bose tuba juste bisenge imana uraje match ya Lyon Sport uri kama se bibiri bibiri yishye bibiri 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 bugacha ki champion tangiye neza bagutandika bitandatu ahubwo ati juste tangiye neza juste tangiye neza bugacha juste bisenge imana yagiye gukina ni kipe nka yagiye gukina ni kipe nka izino ya gorira kipe no yasanze agorira agorira iragutanditse induru zikaba ziravuze Etoile de l'Est Etoile de l'Est bikabiba ibindi bindi ubwo ni yari sase se umuntu wishirare yo bibiri se ninga kaza akaza muri Kiyovu Sport akabyigana avuye mu Burusi yavuye kwiganwa atandukanye mu Swiss nyine agakubita bikanga kinaga muri police erega buri ya sending afite imibare iremereye cyane uziko police yabirukanye sezo ya mbere ya police we na juste baba bakabiri sezo ya kabiri babirukanye bageze ku mwanya cyenda niba atari ku mwanya karindwi iyo sezo urumva kaza urumva rero yaba ya mbere police ya kabiri icyo turimo tugaragaza hano ni iki aba batoza b'abanyarwanda uziko tubuze no bose ni bamwe mu kude ubu ufite lisanse a ubu ufite lisanse b icyo nemera cyo nemera ko ubumenyi ba butandukanye ariko nitujye muri statistique mu mibare mukude abatoza babaye beza mu Rwanda n'abatoza bavuye hanze y'u Rwanda